tunejejwe no kubasuhuza hano ni ku buzima butoshye ikaze rero kuri mwese uyu mwanya ndagira ngo tugaruke ku birebana n'imiti y'ingenzi cyane y'ibanze ikora ibikomeye cyane ku birebana no gukiza ndetse no gukingira urwungano rw'inkari cyangwa se imyanya ishinzwe ibyo kwihagarika ingingo zishinzwe gusohora imyanda inyurira mu nkari ibyo rero tukaba tugira ngo tubisesengure kandi akaba ari imiti igera kuri itatu iyi miti itatu rero niyo ngira ngo tuvugeho cyane cyane twibanda ku kamaro kayo ariko by'umwihariko abenshi barakomeza kugira amatsiko yo kwibaza ngo iyo miti niye ni amazi ariko nanone amazi y'akazi yazi arimo indimu n'ubuki hanyuma ibumba ry'icyatsi kibisi ndetse n'indimu hanyuma hakaza elayo irimo indimu ibi bintu bitandukanye rero byinshi mvuze bikubiye ukubiye mu miti itatu ushobora gukora ubyifashishije kandi ukagira gahunda yo kuyikoresha ubikurikiranije ukurikiranije iyo miti ubwo rero ikibazo ni ukumenya uko itegurwa n'uko ikoreshwa ari nacyo cyanzinduye rero ari nacyo ngira ngo tuvugeho muri uyu mwanya hano ku buzima butoshye ubwo rero naha buri wese gukurikirana kugira ngo aya mabanga y'ubuzima nawe ayamenyeho ayasogongereho hanyuma noneho bibone uko bimugirira akamaro iri shuri rigari ry'ubuzima butoshye tubona uko turi byungukiramo byinshi uyu mwanya rero ukaba ari uwo kubyaza umusaruro mwiza cyane niba utariyandikisha niba utariyabonesha kora kuri sabusikarayipi cyangwa se sabone maze wiyandikishe ibi biganiro ntibijya bigera kuri yutube ako kanya bigiye bihita byitura kuri wowe maze umenye igishya kijya mbere tugaruke kuri ya miti yacu rero tugaruke ku miti yacu kuko iyo umuntu akurikiranye ubuzima bwa benshi hano mu isi urasanga busigaye bugerwa ku mashyi kandi ab'ingerere gusaba bake cyane ni bo bashoboye kugira icyo bakora kugira ngo bakome mu nkokora iterambere ry'indwara mu mpagarike z'imibiri yabo ndetse no kugira icyo bimarira igihe bashobora kuba barwaye cyangwa se igihe ababo barwaye ni ukuvuga barwaje nabyo ni ikindi kibazo gikomeye cha cyane kuba warwaza ariko ukaba udashoboye kugira icyo umarira umuntu wawe indwara ni nyinshi rero ariko hakaba hari zihangayikishije abantu mu isi yanone urasanga ikibazo cyo gushobora kwihagarika ari ikibazo gikomeye cyane ikibazo cyo kwituma uvugaimikoree mibiyamara nayo urasanga ari ibibazo bikomeye cyane abagenda basatira y'izabukuru bo ni ikibazo gikomeye cyane kuko urasanga benshi nkabagabocyanecyane babacometsemo zasonde arizo ubwo ub baba baagize iibazo birumvikana prostate yarabyimbye cyangwa se iafunga mze umuheha guhora inkari mu myanya ndangagitsina ukaziba waziba rero wananirwa kwihagarika ugasanga bibaye ngombwa kwa muganga ko nta kindi bagukorera uretse kugucomekamo sonde kaga heha inkari noneho rero ugasanga uri kwitumira nyine muri sonde urajyana uruhago rw'inkari ruguhambiriyeho warwiziritseho ngo rero birasaba ko abantu nk'abo batabarwa imyanya ishinzwe kwihagarika urwungano rw'inkari rugakora neza ndetse n'izindi ngingo zose imitsi yazahaje benshi za, za hipertensiyo ni ukuvuga umuvuduko w'ikirenga amaraso pressure nawo uguye benshi nabi indwara zitandukanye z'umutima nazo urasanga ari simusiga kuri benshi indwara z'imitsi indwara zo mu ngingo hiniro umwijima izo zose hamwe n'izindi ni indwara zimaze kuzahaza abantu batandukanye benshi muri iyi si ku buryo usanga abenshi muri bo barabuze icyo bakora n'icyo bareka bari mu bwihebe gusa ariko uyu munsi twaje ngo tubagoboke tubarangire ibintu byabagirira akamaro imiti itatu rero yunganira urwungano rw'inkari cyangwa se imyanya ishinzwe kwihagarika ndetse iyi miti igakora n'ibitangaza mu zindi ngingo z'impagarike y'umuntu ikaba ari iyikurikira ubwo turayibabwira nyine tubabwire nuko itegurwa nuko ikoreshwa nicyo rero cyatuzanye ngaho noneho mwese mube maso mukurikirane neza umunota ku wundi umuti wa mbere ni amazi y'umugezi atetse asukuye kandi noneho y’akazuyazi. aya mazi urayafata mu gitondo utarabyuka hagati y'iminota mirongo itatu kugeza ku isaha utarabyuka ni nibyo byiza Ni nukuvuga ngo nibura abyuka saa kumi n'ebyiri ubwo saa kumi n'imwe haguruka ufate amazi y'akazi yazi ukamuriremo indimu ubwo ni ukuvuga ibirahuri bibiri cyangwa se icupa ry'amazi agakombe k'icupa cyangwa se ibirahuri bibiri nibura niyo makeya ushobora kunywa ukamuriremo indimu ushyiremo ibiyiko bibiri by'ubuki ayo mazi uyagotomere numara kwiyanywa urongera uryame hari abashobora kwibaza batese ayo mazi y’akazuyazi muri uwo museso wayakura ko ngewe nta terimusi ngira ibyo si ikibazo gikomeye cyane urara uyatetse hanyuma noneho ukiri mu kajerekani gato ugafunge neza hanyuma ufurebeho imyenda hasi no mu mpande zose no hejuru urara ufurebye muri iyo myenda amazi mu gitondo n'ujya kuyareba urasanga gishyushye nk'ayo bakwiye kuzikwa ako kanya cyangwa se nk'ayo araye muri terimusi nta kibazo aba afite ayo mazi y'akazi yazo rero urayanywa nurangiza wongere uryame ubwo wayafashe saa kumi n'imwe ni urugero mbahaye n'icyitegererezo hanyuma noneho wongere uryame urangiza iminota mirongo itatu kugera kuri mirongo ine n'itanu uryamye hanyuma iyo minota nishira rero ubwo nibwo urahaguruka ufate umuti wa kabiri umuti wa kabiri rero uburyo bwiza bwo kuwukora icyo gihe uraba waraye ufashe ibumba ry'icyatsi kibisi na kayiko gato cyangwa se ikiko kinini kituzuye cya kindi barisha maze uvange mu kirahuri cy'amazi no kuvuga ivere imwe y'amazi cyangwa se glass imwe y'amazi hanyuma noneho ubikore n'imugoroba ubireke birari maze muri icyo gitondo rero n'ubyuka icyo urakora wowe gusa ni ugufata ya waraye warayishyizemo ibumba ndetse n'uduheke tune twatunga urusumu urahungura uduheke tune usumu natwo ube wadutonoye wa neza hanyuma udukatagure ushyire muri y'amazi arimo iwuma. ubwo ni akayiko k'ibumba ndetse n'uduheke tune twa tungurusumu udukatagure neza ubivange ubwura bikora nimugoroba maze nibu ucya cya gihe nyuma y'iminota hagati ya mirongo itatu na mirongo ine n'itanu umaze kunywa y'amazi urafata rero yandi waraye utumitsemo ibumba ndetse na tungurusumu ayo mazi nayo ufite uburenganzira bwo kuyashushya gake kugira ngo aba yazi cyangwa ya se nandi ashyushye hanyuma noneho bikaba amazi ashyushye gake cyane y'akazu yazi adashobora gutwika ya vitamini c iraboneka mu ndima urafata ikindi gisate kindi mu rero ukamurire muri ya mazi nurangiza ufite n'uburenganzira bwo gushyiramo ubuki ikiyiko kimwe cyangwa bibiri noneho rero ubwo icyo gihe niba ugambiriye gushyiramo ubuki ubwo birumvikana ko muri ya mazi wanyuwe mu gitondo uzabugabanya ushobora gukoresha nk'ikiyiko kimwe hanyuma muri ya mazi nanone ukongera gushyiramo ikindi kiyiko ni ukuvuga yandi arimo ibumba numara kubikora utyo rero ubwo ayo mazi arimo ibumba ndetse n'indimu icyo urakora ni ukuyanywa kuko wamaze gushyiramo ubuki n'indimu urayanywa rero ayo ngayo ubwo urumva ko aje nyuma y'iminota hagati ya mirongo itatu na mirongo ine n'itanu ubwo ayo ngayo araza akurikiraho yandi rya cupa ry'amazi wanyoye mu gitondo mu museso musarazo kare cyane utarabyuka ubwo nurangiza aho nta wundi mwanya uracishamo ahubwo ufite uburenganzira bwo guhita ukoresha umuti wa gatatu ubwo umaze kunywa ibumba ndetse na tungrusumu washyizemo ubuki nindimu ariko ku bantu barwaye diyabetebo buki barabureka iyo sukari yo mu buki kabone nubwo hari abantu bafite imibiri imwe yihanganira isukari yo mu buki bakaba bakaba diabete ariko mubukiedietakiangai ubuki niba uteye birumvikana ko ufite uburenganzira bwo kubushyiramo ariko imubiiwwutye mik diabete muri rusange kuuyiamikwaediabet mui usangeukubwo ukoreshe y'amazi arimo ibumba ndetse na tungurusumu n'indimu uwakaba ari umuti mwiza cyane ku bantu barwaye diabete ni umuti mwiza cyane kabhariwe ufite imbaraga uvura diabete ufasha vanya, diabete ndetse no kuyirinda ukaba ari n'umuti mwiza cyane nyine kumyanya ishinzwe kwihagarika ku rwungano rw'inkari muri rusange ukanaba n'umuti w'igitangaza kuri prostate abantu b'abagabo bagomba kuwukoresha kenshi gashoboka mu rwego rwo kwirinda indwara za prostate by'umwihariko abarengeje imyaka mirongo ine ubwo bo ngabo rero basabwa kuwukoresha cyane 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 ndetse nabo abandi bakiri mu myaka y'ubuto b'abasore cyangwa se babaga bariko bakiri bato ariko bakaba barakoze ikintu yange sombi yo kwikinisha abayikoze rero nabo bagomba gukoresha uwo muti kukongeree imbaraga prostate zabo ntizisaza imburagihe umuti wa gatatu rero uraye tukurikizaho ukimara gufata ya mazi arimo ibumba ndetse n'indimu n'ubuki niba bishoboka urahita ufata erayo ibiyiko bitatu erayo ibiyiko bitatu hanyuma noneho ukamuriremo indimu igisate cyayo nurangiza icyo gihe urahita ukoroga binoge iyo ukoroze bikivanga neza biba bimeze bijya kumera nk'amata y'ikivuguto iyo ndimu ushobora kuyikoresha ari igisate cyayo cyangwa se ukoresha indimu yuzuye biterwa n'urugero uri kuzikoreshamo kuko hari na gahunda yo gukoresha indimu icyo gihe hari n'igihe byaba ngombwa gukoreshamo indimu yose cyangwa se ukarenza indimu bitewe na gahunda yo gukoresha imikoreshereze y'indimu waba warihaye cyane cyane by'umwihariko nko ku bantu babyibushye cyane bafite umubyibuho w'ikirenga reka twigarukire ku muti wacu rero iyi erayo ibiko bitatu urabifata hanyuma ukamuremo muremo iyandi yawe nurangiza urakoroga ubikubite ku buryo binoga neza nimara kunoga rero nta kintu bikoraho uretse kugotomera nyine bya biko bitatu bya erayo ni ukuvuga cya kiko barisha nicyo upimisha hanyuma noneho ukanywa ya erayo ukayimara icyo gihe uyu ni umuti w’igihangange ukomeye cyane ku birebana n'imyanya ishinzwe kwihagarika urwungano rw'inkari rwose muri rusange ingingo zigize urwungano rw'inkari muri rusange uyu ni umutiighanganye ukomeye cyane ku bantu badashaka kurwara z'irangigo cyangwa kwivura bakoresheje uyu muti chane, anjigo, kurguara, kufura, sheje, uyumuti, haba bagabo haba no ku bagore ni umuti mwiza cyane ku rwungano rw'inkari uyu muti ukaba utagarukiraho gusa ahubwo akaba ari umuti mwiza cyane ufasha abantu barwaye indwara z'umutima izo zo zose abantu bafite ikibazo cy'umuvuduko w'ikirenga w'amaraso abantu bafite ikibazo cy'umwijima iyi miti yose akaba ari ingenzi cyane ku bantu bafite indwara zitandukanye z'umwijima iyi akaba ari imiti myiza cyane bashobora gukunda gukoresha ndetse n'abantu bafite ikibazo cy'indwara zo mu ngingo harimo nka za gute n'izindi ndwara zo mu ngingo hiniro abantu bafite ikibazo cy'imitsi yaba imitsi y'amaraso yaba n'imitsi yumva uyu akaba ari umuti mwiza babandi bakunda kunanirwa mu mutwe uyu ni umuti mwiza cyane naba bandi bashobora kuba barwaye indwara z'igifu na wowe ni umuti mwiza cyane ndetse n'indwara zo mu mara ubwo ni ukuvuga urwungano rw'igogora muri rusange kuko ari n'umuti mwiza cyane usohora imyanda ndetse ukaba na mwiza cyane ku gasabo kindurwe y'umwijima no ku zindi ndwara nyinshi cyane nyinshi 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 abadukunda rero murumva ko dukomeje kubitaho cyane cyane by'umwihariko kuri izi ndwara cyane cyane izi zikomeje kwibasira isi ariko ku ndwara zibasira urwungano rwo kwihagarika by'umwihariko iyo miti itatu ihurijwe hamwe akaba ari imiti yagatangaza cyane ikora ibikomeye cyane kuri urungano rwo kwihagarika urwungano rw'inkari ndetse n'izindi nzungano n'izindi ndwara nyinshi cyane ni ukuvuga amazi y'umugezi akazu yazi wafashe mu gitondo ari mu bukina indimu nkeya hanyuma noneho ibumba na tungurusumu wari mu mazi mu gitondo ukanywa ubanje gushyiramo indimu ndetse n'ubuki ku bantu batarwaye diyabete abarwaye diyabete ubuki bakabureka hanyuma noneho umuti wa gatatu ukaba erayo ivanzemo indimu wakamuriyemo ugakoroga bikanoga neza maze ukanywa iyi miti itatu urayifata mu gitondo rero nkuko nabibabwiye amazi uyafata utarabyuka ibumba ndetse na tungurusumu mu mazi nabyo byarayemo ukabifata umaze kubyuka nyuma y'iminota igera kuri mirongo itatu cyangwa mirongo ine n'itanu hanyuma noneho ugahita urenzaho erayo ivanze n'indimu urabifataho mu gitondo hanyuma ubigire iminsi itatu mu cyumweru ukaba warangiza ukwezi ni kwire nziza cyane iyo kudetoxika kudetogisika ukura imyanda gukura uburozi mu mubiri wawe ndetse no kukuvura no kugukingira izindi ndwara nyinshi cyane ibi ngiba ariko nanone igihe umuntu ari indembe babandi baba barwaye bamerewe nabi cyane kuri ziriyandwara nakomeje kuvuga uyu muti ukoraho cyane abangabo bo akaba ashobora kubikora iminsi irindwi hari n'abashobora gutegekwa kubikora iminsi cumi n'itanu cyangwa se iminsi makumyabiri n'umwe cyangwa se iminsi mirongo itatu ikurikiranye biterwa n'uburwayi umuntu yagusanzemo uburwayi ufite bitewe n'indwara zawe rero iyo minsi yose ushobora kuyikoresha byose birashoboka ariko ku bantu bashobora kwikingira iminsi itatu mu cyumweru bo irahagije n'abantu barwaye mu buryo bworoheje iyi itatu mu cyumweru ukarangiza ukwezi irahagije ariko nanone ntabwo uciwe w'iteka niba wiyemeje kubikora n'iminsi irindwi ikurikiranye ukabona gukoresha iya minsi itatu mu cyumweru ukarangiza ukwezi cyangwa se kuba wabikora n'iminsi irindwi ukabikora iminsi cumi n'itanu iminsi makumyabiri n'umwe iminsi mirongo itatu aho ntateka ucirirwaho rwose niba ushaka gufata neza ubuzima bwawe iyi ni imiti y'umwimerere itagira ingaruka mbi ku buzima bw’umuntu. turasoza rero tubashishikariza n'ubundi gukora sabusikaribe ku batarayikora bayikoze namwe mugire umwete wo gukora sheya cyangwa se paritaje mu bisangize n'abandi kugira ngo iri shuri rigari ry'ubuzima butoshye twese ritugirire umumaro ubwo rero ikindi twakora gisoza ni ukubabwira tuti kumana mu bwumye hano ku buzima butoshye ubwo ntawe ubutaha tuzongera tuhahurire murakoze uwiteka akomeze kubana namwe kandi abahire abahira